mbabindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga kandi nubwo nagira impano yo guhanura ne kuba kwimitse kuno byagenze unabisubiriza rimwe uze no gudusubiza kibazo nibazaga ese nyuma yo ugeze mu muryango wawe urabona hari impinduka zirimo pa raporo na mbere ikindi kintu uza kutubwiraho ese mubaye hute mbere nari imitswe nimikwa profete nimirikwa mu rusengero ize neza cyane niyo mpamvu nateye urutambwe kugira ngo nze namwe n'abantu mudukurikira mudukunda umunsi ku munsi mutuye umunsi ku munsi murebe ibyacu mudahwema kubireba namwe abantu bangaragaje cyane cyane rwose ko burya no kugira ngo mpinduke gutya n'abantu n'abantu rwose wigeze kwandika nako si yanditse wemereye ko rwose ari ikaze kizayishaka kuvuga cyose ni karibu sibyo turakoze so rero tugana ku musozo ugira ijambo heresa abantu tugane ku musozo iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent nakereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingwana manzi na Innocent nukurinda bashimiye mwahisemo neza nukuri murabibanye manzi na Innocent songa mbere turabashyigiki Oye sirekano ngero ngwikaza dukurikiranye kuri Madena Santa TV muri kumwe na Nyashye Rwanda rwanya rwakaza muri gisho cy'u Rwanda gwasika mu tondo cy'atane mugoro samatera gakeke cyangwa samundi wicara kuri Madena Santa TV wirebere byiza byinshi tuba twagutegura uyu mwaka dufite akazi kenshi nko kumuri kwibona ndagusaba gukora subscribe n'imbutari wayikora ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigire kure cyane hashoboka mwibutse neza ko ahantu heza wagurira cyangwa se wagurishiriza ibyo wifuza byose n'ahandi njya kuri Google wandikemo www.duhahirane.com ni website nziza ushobora kuguriraho cyangwa se ukagurishirizaho ibyo wifuza byose byaba ibikoresho byo mu rugo byaba ibikoresho bya elektronike ama TV ama radio ama telefone ama firigo ibintu byose wakifuza ubasha kubibona neza cyane kuri iyo website yacu kandi biroroshye rwose nawe ubwawe wabikora ni duhahirane.com uyu munsi rero murabona ko ari umunsi udasanzwe ndi kumwe n'umuntu ukomeye cyane ahangaha imbere yanyu imeze bite pasteur pasteur uyu munsi utandukanye n'indi minsi yose nagiye nganira nawe ndashaka ko utangira n'imbaraga korasi nimba ari ijambo ry'Imana uri butangire wohereza abantu ntago mbizi indi ahantu bitandukanye n'isi urahazi minsi yashize twaganiraga nta jambo kiramo givuga ngo pasteur sibyo se ariko uyu munsi nakiriye pasteur amena pasti murabyemerara tubabaze niyo babazi murabyemera Imana iratuma mubyemera aye Imana iratuma babyemera niba babyemera Imana ishimwe amena ntacyo bitwaye burya icyambere yes twebwe dukorera abantu yego banyumve neza nubwo dukorera Imana ariko Imana dukorera igomba kudutuma mu bantu kiba yadutumye mu bantu batuma mu nyamaswa ntabwo dutuma mu nyamaswa mu biti no mu biki dutuma mu bantu kandi uburyo dutumamo ni ukubibutsa cyangwa ari ukubigisha cyangwa se ari ukubabwiriza cyangwa ari ukubahanura cyangwa ni ukubibutsa ibintu bitatu Imana iriho yahozeho kandi izahoraho amen sibyo cyane kandi ranakora urumva rero ibyo nibyo ugomba kubibutsa ni nabyo nugera mu bwami bwo mu ijuru Imana izagira gute izakubaza ku bantu bayo gusa tugitangira nubwo wambwiraga indirimbo reka ntangirane n'isengesho kumwe n'abari kutureba yego Uwiteka Imana turagushimye wakoze imirimo n'ibitangaza turagushimye cyane
Tugushimiye neza n'urukundo uhorugira, tugushimiye imbabazi uhorugira, tugushimiye buri kimwe cyose uri Imana nyamana kandi uri Imana nyamana koko, uri Imana igira neza bugacya bukira. Ngaho nyagasani igira hino bane natwe, tugirire neza mu rugendo tuba turimo, naho tugenda hose tugirire neza. Abantu badukurikiye bagirire neza, ubahe ibyo bifuza byose, ubahaze kwifuza kwabo, ubarinde indwara, ubakize umubi, ubakize umwanzi Sekibi, ndetse ubakize ibiba ngo atabibagenda babuza kugusingiza no kukumvuga buri munsi. Urakoze nyagasani kubikoze mu izina rya Yesu. Amen. Hanyuma nari ntangiranye n'isengesho, nari ngiye kuvuga agasengesho ariko nta sengesho riba rito, nari ndi pfobezwa. Nari ntangiranye n'isengesho kugira ngo tuze neza mu magambo yose ari buvugirwe hano, dusingize neza twishimanye n'abantu. Muri make nubwo wenda atari byo uhise umbwira, ariko ikiri cyo icyangombwa ni uko wanyakiriye, kandi icyo wanyakiriye nawe urakizi. Hanyuma mbere na mbere ni ibintu bibiri turi buvugeho gusa, nta kibazo rwose. Ikintu cya mbere ni ukongera nsaba imbabazi. Nsaba imbabazi, nta kibazo rwose. Kuko burya impamvu mbereye kuri ako kantu, umukristu wa nyawe ni uwemera icyaha kandi agasaba imbabazi. Amen. Kandi akagendera burya ijambo ry'Imana niryo bitubwira neza ngo niba utondera amategeko yanjye utegeka uyu munsi, ukitondera ibyo nkubwira, ukitondera kiriya kitwa, buri kintu cyose ukakitondera cy'Imana uzahabwa ubwami bw'ijuru. Kandi burya umuntu witondeye amategeko y'Imana muri Bibiliya handitse ngo usaba azahabwe, ukomanga azakingurirwe, azakingurirwa. Niba muri Bibiliya handitse ibyo, kandi handitswe ko tugomba kwitondera amategeko y'Imana, kandi mu mategeko y'Imana yaravuze ko harimo ibyahumetswe, ari byo byahumetswe n'Imana, ari ryo ijambo ryayo dufite, tuba tugomba kurigenderaho, tatubwira rero gutanga imbabazi ko hahirwa ugira imbabazi, kuko nabaza azazigira. Kandi ngo buriya ngo umuntu bw'ibyaha byacu byatukura tukutuku, bikaba bikangana n'umusenyi wo ku nyanja, burya Imana mbwira byiza bikamera neza cyane. Kandi burya Imana iracyicaye ku ntebe y'imbabazi, ifite imbabazi ziruta ibyakora cyane rwose. Natwe rero tuba dukwiye kugendana imbabazi n'impuhwe. Bantu mudukurikiye, bantu mudukunda, ni byiza gufata uyu mwanya nkatera umutambwe nkaza gusaba imbabazi z'ibyabaye byose cyane. Hari ibyabaye bitameze neza, hari ibyo twagiye twumva tubwirwa cyane, hari n'ibyo twabonye, hari n'ibyagaragaye. Kuko burya reka mubwire ikintu tuba tugomba kuvugaho, iyo urimo neza ijambo ry'Imana ritubwira ngo niba uhagaze neza irinde utagwa. Urumva rero niba duhagaze neza tujye tugerageza twirinde tutagwa cyane. Ariko iyo uguye wibuke no gusaba imbabazi, kuko handitswe ko hahirwa ubugira imbabazi kuko nawe azazigirirwa, kandi usaba azahabwa. Bantu ku byabaye byose mbasabye imbabazi kugira ngo ninjire muri vibe neza, nishimye nk'umukozi wa Nyagasani. Mbasabye imbabazi kandi mumbabarire, kuko ku byabaye ntabwo ari ngombwa ngo tubigarukemo. Hari ibyo twabonye, hari ibyo babonye, hari n'ibyo babwiye cyane. Ibyo byose byaba ari byo, byaba atari byo, ntibindeba akakanya. Ikindeba ni ukugira gute? Gusaba imbabazi. Ni ugusaba imbabazi mu bantu, imbere y'amaso y'abantu ndetse n'imbere y'Imana. Kandi imbere y'Imana narejejwe, nasabye imbabazi, Imana yarambabariye, baransingiye, urabizi nabikubwiyeho, narakijijwe, meze neza cyane. Niyo mpamvu nateye urutambwe kugira ngo nze namwe n'abantu mudukurikira, mudukunda umunsi ku munsi, mutureba umunsi ku munsi, murebe ibyacu mudahwema kubireba, namwe mbasabe imbabazi nitaye ko byaba ari byo cyangwa se atari byo. Icyangombwa ni ugutera urutambwe nkasaba imbabazi. Bityo rero ikindi cya kabiri ndi buvuge, icya mbere nakikubwiye, nakibabwiye, icya mbere cyari ugusaba imbabazi. Icya kabiri ni ukwishimira urukundo abantu bangaragaje cyane cyane rwose, kuko burya no kugira ngo
binduke gutya nabantu nabantu rwose wigeze wigeze kwandika nako si yanditse ariko yaranditse ndumva yaranditse uga comment kamwe nigeze kubona arandika aravuga ngo ese mu Rwanda ntaba ntabasenga baba bahaba cyane cyangwa basengera abakize gusa uri kumva cyane nanjye narabona kuki mutaje gusengera Sadunda ngo akizwe niba koko musenga cyane ahinduka kire aka kanya ndababwira ukuri yuko burya dufite abantu tugira umutima umwe burya cyane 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 umubaje imitima tahiringanije uwo ni umugani nyarwanda ngo umubaje imitima ntiyayiringanije ariko tugira umutima umwe cyane impamvu tugira umutima umwe nguyu twese burya kereka uwo Imana irebeyemo twebwe twishimira bya bindi bitunezeza burya burya ibitunezeza ndaza kuwasoma muri ndumva ni muri Petero ndumva ari muri Petero wa mbere n'atari wa kabiri turaza kureba hasome havuga ngo mu bihe by'imeruka hazabaho abikunda abakunda imiya abakunda ibanezeza abadakunda nababo abatagira bate abameze batyo tujye tubirinda kandi ibyo bihe kuko tubirimo cyane rwose nuko none se uragira ngo ibihe by'imperuka uzaje kubonawe ni isiraje ricuritse ricuritse cyane niko tumeze cyane ibyahanuwe byose biri gusohora kandi byaranasuhuye ntago ari ubu ngo biri gusohora niyo mpamvu abigisha twagakwiye kuza twigisha kuko ntawe utazi bibiliya zageze no mu masomero cyane makaminuza barabyiga mu bikiga ethics biga religious biga mbese bibiliya mu buryo bumwe cyangwa ubundi naha hanze hari abazigisha Jehovah's abajehova bazigisha kubuntu cyane mbese bibiliya ntawe atayizi cyane rero ntago nge nafata umwanya ngo nze kwigisha iki bibiliya ijambo ry'Imana ahubwo mfata umwanya nje kwibutsa ibintu bitatu kwibutsa ko Imana iriho yahozeho kandi izahoraho amen siko bimeze siko bimeze hanyuma mwabantu mwe narindi kuri uwo muntu uvuze ko badasengera abantu burya nta muntu usengera undi ahubwo umuntu afasha undi gusenga yesa guhumugisha amen burya nta muntu usengera undi ahubwo umuntu afasha undi gusenga yego ibyo bintu ndizera kubyumva nta byumvishe nta muntu usengera undi ahubwo umuntu afasha undi gusenga kwa kwizera kwawe kuko muri yaharaje ko kwizera kugira gute kurarema kandi wizera umwana w'umuntu agira ate avumwe nta wizera umwana w'umuntu twizera igitabo hanyuma nitwizera igitabo tukumve ibyo umwuka abwira amato rero icyo umwuka abwira amato rero nahanda zayimubwirira nahandi bizumvirwa nabu ntawundu nahandi uzabyumvira muri makeya ni ugutega amatwi ijambo ry'Imana ugatega amatwi abantu bari kubwira nibyo umwuka abwira iki amatorero ninde mumenye yuko imibiri yacu ari insengero z'umwuka we wera iyo wangije umubiri wawe wangije umwuka wera cyane siko bimeze hanyuma rero amatorero ni umutima wacu ni umutima wawe ni ryo torero ryacu rikaba ni torero ry'Imana hanyuma rero hariya ezo umutima wawe utunganye bigende neza ni witondera amategeko y'Imana uzaragugamirwa amen rwose hanyuma nta usengero undi nicyo narimbwiye narinsubije uwo muntu ahubwo umuntu afasha undi gusenga ariko nuko narimukosoyeho afasha undi gusenga nkuko baje kumfasha gusenga ngahinduka none ubu byanyanya ngahinduka byanyanya bidakuye ko ntirinda ntitonda ntazagwa ngomba kwitonda nkinyorobeka nkavuga neza ijambo ry'Imana burya Imana nawe ikinisha babwize ukuri tunyaruke nshimira abantu some mu ba basoma mu Bakorinto Korinto ba mbere ngira ngo tunyaruke turebe aha ndahageze Abakorinto ba mbere ibice 13 turahera ku murongo wa mbere turasoma imirongo mike cyane haravuga ngo nubwo navuga indimi z'abantu niza mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga
kandi nubwo nagira impano yo guhanura nkamenya ibihishwe byose n'ubwenge bwo bwose kandi nubwo nagira kwizera kose nkabasha gukuraho imisozi ariko singira urukundo ntacyo mba ndi cyo ihangane iryo jambo ngero rinsubiremo rimwe ngero risome neza kugira ngo abantu babashe kuryumva neza ikatsome neza ni 200 yonyine birakomeza ariko ni 200 yonyine ndirusome barawuzi nabakuri no bambere bice 13 turasoma mu rongo wa mbere n'uwa kabiri mu rongo wa mbere uvuga ngo nubwo navuga indimi z'abantu niza bamarayika ariko singira ubukundo mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga kandi nubwo nagira impano yo guhanura nkamenya ibihishwe byose n'ubwenge bwose kandi nubwo nagira kwizera kose nkabasha gukuraho imisozi ariko singira urukundo ntacyo mba ndi cyo amen urarisobanuraho gato sibyo ndarisobanuraho gato na cyane hari indirimbo ndi gutegura gukora muri iyi minsi iri imbere nshobora kuzakora yanjye na madamu indirimbo ivuga ukuri ukuri kwabuze mu bantu ukuri kwabuze mu bantu ikinyoma cyugarijwe intera Nukuri ndakubwira dore hasigaye bitatu ibyiringiro kwizera n'urukundo ariko ikiruta ikindi muri byo n'urukundo ndakubwira Imana yaremanye abantu hasigaye ibintu bitatu ibyiringiro kwizera n'urukundo ariko ikiruta ibyo byose n'urukundo nubwo nahanura nubwo nakoresha iki cyose nubwo nakoresha ukuri nubwo naza nka gusengera urwaye ibibembe ukaba wakira nubwo nasenga ngagira ne ariko nta rukundo mfite ibyo byose ni sufuri ni zero cyane ibyo byose ni zero njye mbabwiza ukuri kuba meze gutya mpora mu gakote kamwe n'agashati kamwe ndabisobanuraho ntabwo wenda ari uko ntaganirizwa muri make ntaganirizwa cyangwa se badashaka ku ntashaka ko ibyo bibona bitewe n'iki ndagenda nkajya gusenga asengera abantu nkabigisha bakundi kubyibutsa niryo jambo nkunda gukoresha kubibutsa nkabibutsa bya bintu bitatu nkabibutsa bya bihe bitatu ugasanga barabikunze barankunze hari n'uwankunze ashaka kungurira ikote ryo kwambara na karuvati ndaje ndamubwira ni rero bitewe n'ukuntu muzi namwumvishe ndamubwira ni rero ibyo byose nabifata nkabyambara ariko nshobora kwibuka ko ari wowe wabimpaye ugasanga singiye mu murongo neza cyane byihorere nta rukundo ntaki ni ukwibona yarahagurutse aho ngaho twari duteraniye arahaguruka aravuga ati njyewe nitanze kode kandi ndabizi neza ko ahari utundi tugisoma bamuvugaho cyangwa se tutameze neza ariko iyo bigeze muri uwo mwanya agahaguruka akitanga ibyo bintu akavuga ati ndabigenza gutya ndabikora ibyo ntacyo byaba bimaze ntacyo siko bimeze cyane wowe gira urukundo nicyo cya mbere numara kugira urukundo ibindi biraza nyuma ibindi byose urebe ko bitikora cyane kunda zana umutima wo gukunda nk'ubu njyewe iyo nza kwishyiramo abantu umuvandi barampemukiye cyane ubu ndabitekereza nkayibuka ukuntu ariko ni sitori ndende tuzayigarukaho cyane amateka ni maremare tuzayigarukaho ariko nk'uko mwabibonye barampemukiye bwari ubugira kabiri njyewe sinzi niba impano ngira si nkunda gusenga ngira n'impano yo kubwiriza nkanahanura bishobotse nkahanura nkanagusengera ukaba wanakira cyangwa ukaba wanakizwa kimwe muri ibyo ngibyo ariko
abantu ni kwa kundi kwa abanzi baranga batifuriza neza abantu noneho bwa mbere baramemukira bandoga kuba umutinganyi bwa mbere yego nyuma babonye mbivuyemo bandoga kuba umusazi yego uri kumfite kintu ndasara bwa kabiri bandoga kuba ikidebile Uri kumva ni umuntu urutirwe nabonye cyangwa ibintu nabonye akumva yakavuga ibintu nabonye ukanya uko yitwa yishaki n'ibyo atazi byose agashyira hanze kane basubiza mu butinganyi yego uri kumva hanyuma mbona ibyanjye bibaye urusobe rw'abapfumu urusobe rw'ibiki urusobe rw'ibiki mbese ni ibintu birebire ni tape pare tape tuzaganira cyane ni ibintu birebire cyane ariko kwa kundi imana igufiteho umugambi cyane ndavuga iti mwana wanjye ugomba gutana ugomba kureka inzira ugomba kugaruka niyo mpamvu bishobokeye bishobokeye ni igitekerezo ariko aka kanya ngewe ngize mu minsi ibiri ishize cyo kuba nagerageza ngasezerana n'umudamu wanjye imbere y'Imana imbere y'amategeko byararangiye ni imbere y'Imana tugasezerana ikindi cya kabiri hagerageza uburyo nshoboye uko nzajya nshobozwa na Nyagasani nkakora indirimbo wenda imwe mu kwezi y'Imana isingiza Nyagasani wenda imwe mu kwezi uko nzajya nshobozwa na Nyagasani akampa ubushobozi nkakora indirimbo imwe wenda mu kwezi ibyo bintu uko ari bibiri mvuze byafasha wenda ku buryo ntazongera kudeviya umuntu devia katana nkaza mu bindi bintu kuko nzajya mpora nibutswa cyane sibyo nzajya mpora nibutswa kwigisha kongera kugaruka kuyobora intama kugira gute ibyo ni ibintu bigomba kubaho byanga bikunda ni wo muhamagaro Imana iba yarampamagaye ibindi byose ntabyo so rero mwabantu mwe nuko nguko Imana nishoboza ibindi byose bizajya bikomeza bikunde ariko target yanjye ibyo ndi gushyira mu ntego zanjye ibyo nabyo kari bibiri bibiri kimwe gusezerana imbere y'Imana mu rusengero tunasezerana ikindi cya kabiri guhora buri kwezi nkora indirimbo isingiza Imana nashaka nkajya njya mu bitabo nkasubiramo ziriya ndirimbo nkagenda burya abantu bakunda biranditse bishya biranditse mu gitabo ariko ntibiri mu muziki munanganye nagashyiramo umuziki agakora utuntu dushya n'Imana ibibona ko uri kumwe nayo ku buryo ikurinda deviation ya cyane ego zawe Imana ikomeze gushyigikire cyane hari undi murongo dufitiye imirongo ya ni myinshi imirongo ya ni myinshi ibihari ariko njye burya ntago njya mpfa ku kuvuga ibintu byose nafitiye gihamya cyangwa impamvu aho kugira ngo mvuge ibyo reka mbihere umurongo uboneka muri Zaburi yego Zaburi y'ijana na gatatu reka nkubasomere mbasomere wenda nk'ibice bitanu mirongo itanu gusa murongo wa mbere uravuga ngo umutima wanjye himbaza Uwiteka mwabindimo byose mwe muhimbaza izina rye ryera umutima wanjye himbaza Uwiteka ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose niwe ubabarira ibyo wakiraniwe byose agakiza indwara zawe zose agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwa rwobo akakwambika imbabazi no gukiranirwa neza nk'ikamba gatanu agahaza ubusaza bwawe ibyiza agatuma usubira mu busore ubushya bumeze nk'ubw'ikizu amen buriya reka ngusobanureho nk'umunota umwe Uwiteka Imana ya yonyine yego nubwo nyine twe turi muri bya bihe tuba dushaka kwishyiriraho tukanikuriraho kira kitu ugashaka kwishyiriraho ikintu ugashaka kukikuriraho yego usumba ibyo byose cyane niwe
niwe uhaza kwifuza kwawe, niwe uhaza ubusaza bwawe, niwe uguhindurira amateka, niwe uguhindura mbese aguhindura akura mu busaza akagushyira mu bwana ukaba umusore buri gihe ugahora utoshye ukamera nka cya gice cy'umutindi cyatewe hafi y'ubugezi amababi yacyo ntajya ashira ayuma gitoshye kimeze neza uwiteka Imana yo ngene ibikora cyane Imana yo yonyine yankuye muri biriya nawe nawe dukurikije uzi ntagomba gusubiramo niwe wenyine tuba tugomba guhimbaza jya wicara niba ugiye kuryama niba ugiye kurya icyo ugiye gukora cyose uvuga uti mutima wanjye himbaza Uwiteka cyane ibikurimo byose bihimbaza izina rye umunwa wawe watuze watuze ururimi rwawe uvuga Uwiteka uvuga Imana byose bisingize Imana cyane Yesu nashimwe cyane. Amen. Hanyuma wenda reka babita comment zitaza kuba nyinshi z'ibibazo. Reka wenda mbasubize rimwe gatoya ikintu wigeze kumbaza wadusuye mu rugo. Yego. Ukuntu nisanze nyine bashengiye agaruka mu murongo cyangwa mu pastor cyane nzi ko ari nacyo kintu mubazaho cyane kuba kwimitse kuno byagenze unabisubiriza rimwe uje no kudusubiza kibazo nibazaga ese nyuma yo ugeze mu muryango wawe urabona hari impinduka zirimo pa raporo na mbere ikindi kintu uza kutubwiraho ese mubaye hute na madamu wawe aho muhuriye sibyo noneho uraza no kudusoreza ku kintu muteganya gukora ese muzaguma hariya cyangwa muzimuka ese murapanga gukora iki ibyo bintu byose ndashaka kubisubiriza rimwe tunagana ku musoro urakoze cyane urakoze cyane rwose hanyuma nahera ku cyo kwimikwa ntabwo rega burya umuntu kwimikwa ube pastor cyangwa se ube apostle cyangwa se ube bishop cyangwa se ube prophet cyangwa ube iki mbere nari imitswe nimikwa prophet nimirikwa mu rusengero ahantu mu rusengero niho nimikiwe no mu bishop wari uturutse muri Nigeria niwe wanyimitse mba prophet ariko nabaye prophet bitewe numuhamagara nari impamo nyiri mu mazi maze kubatizwa uko narabatijwe maze kubatizwa numvishe ijwi ndimbwira ngo haguruka ugende uje kubwira intama zanjye ko ndiho uri kumva kandi nahozeho kandi nzahora nibyo nagiyemo njya kubikora ntawe nigeze nerekwa ntawe nigeze ngira gute na gute na nge nagiye ngiye kubwira intama uko umwuka yanumye nicyo rero nicyo cyatumye mba profeti icyo gihe birangiye ejo bunda haje aposo umwaposo daraturutse muri Zion Temple ngo yari yantumweho n'Imana araza niyo mpamvu nakubwiye cyagenda kugira nti ese ubonye yuza umusi ejo niko nakubwiye tubonye yuza ejo rero byari byishimo byari biryoshye uwo mwaposo yazanye n'abandi bakorana baza ari nka batanu turasenga turarya ewana tumaze kurya ajya mu mwuka arambwira ngo akakanya ubaye pastor cyane uriko vuga urubyaje ndabyanga ndi kukubwira ukuntu umugambi w'Imana ubuhari kandi ubugomba gusohora ndabyanga hanyuma arangije arambwira ngo bigomba kuba ugomba kugaruka ukanyobora intama ndavuga se ndayobora irihe torero ko ibyo bintu ntabibonera ububasha bwabyo ko bukomeye iki cyangombwa siturira garuka mu murongo wa nyawe ubu ngubu ndi muri Horebu kuri Shiani Church ni muri za muri church ya Horebu niho ndi gusengera niho ndi kubasha kujya kwibutsa abantu ko Imana iriho kandi yahozeho kandi zahoraho njye n'ubu sindabyemera ariko ndi kubasha
kuvuga imana rero niba ubasha kuvuga imana ukabasha kuvuga ijambo ryayo kandi ukambara ukabirwa kandi ukavuga neza ijambo ryayo kandi ibyishimo bikagutaha mu buri munota buri munota burya nta kiza n'icyo ngicyo ugomba kubyemera hanyuma icyo warumbajijeho uko tubayeho kandi icyo gukurikiza uko tubayeho ngira ngo urabibona bigeze gusomera ijambo hano rivuga ko uko Yesu yari mu butayu ahaguruka ajya kugeragezwa n'umwanzi arambwira niba ko kuri umwana w'Imana yindura amabuye mu mutsima njye nakubwiye ngo sihindya ntabwo ndya uwo mwuka wera cyangwa se ngo n'igiki burya umubiri twambaye ukenera ibifungurwa kugira ngo ubone umwuka wo kujya gusingiza uwo mwuka wera ubone kujya gusingiza Nyagasani ni ukuvuga ngo ubu ngubu ukuntu bigenda madamu acuruza agataro yego acuruza amavoka utunyanya bidafashije noneho njyewe kubera inshingano bamaye yego zitanyoroheye ndabyuka sinjya ngo mbese njye nabo nakubeshye ndabyuka mwimbarira gakote kanjye kamwe kandi mfite cyane nkagenda nkajya kwibutsa abantu ibyo navuze haruguru hanyuma ubugize gutya akama ayo 500 ndaza nkayahuza n'inyungu madamu yabonye mukarya tukarya akanya nabonye yiga kudoda biga kudoda nubwo nabyo biba bitoroshye abivangavanga biba bitoroshye ariko nyine nuko nirwo rugendo buhoro buhoro nirwo rugendo niko tubayeho hanyuma rero ikindi warumbajije muri makeya ukiri mu isaba afashe igihe mu ntambara cyane ukiri mu isaba afashe igihe mu ntambara ibigeragezo byose urabyakira ibije byose urabyakira ibiba byose bibaho kubwa impamvu cyane nta kintu kibaho burya Imana itakibonye nta kintu kibaho Imana itagipanze ikintu cyose kibaho kubwa impamvu runaka no munsi ndimo mu bihe bimeze gutya bigoranye ariko ejo nshobora kuzaba mu bihe byiza nta wamenya gutya bwitwa ejo ubwo rero mu byo wambajije byose ndumva ari ubusobanuro kubyo wambajije byose kandi Imana iguhereze umugisha amen so ndagushimiye cyane ndagushimiye Imana iguhe umugisha kandi ugukomereze mu buntu bwayo ahangaha nakwemereye ko rwose ari ikaze kizayishaka kuvuga cyose ni karibu sibyo so rero tugana ku musozo ugira ijambo uhereza abantu tugane ku musozo unadusengere nyine usabira abantu bari badukurikiranye umugisha ubutaha tuzongera tugaruke tuganire n'ubundi ku bindi bintu byabo igize nta kibazo ngo urakoze nasomye imirongo myinshi ariko reka nsoreze ku murongo uri muri Yesaya bice igice cya 9 umurongo wa 7 turasoma 7:8 zisomewe na 9 tugarukiraho aravuga ngo ni umutwe w'amagambo avuga ngo Imana ihana abantu bayo banga kuyumvira ikomeza kubahana Uwiteka igice cya umurongo wa 7 haravuga ngo Uwiteka yatumye ubutumwa kuri Yakobo bugera kuri Isirayeli Abefurayimu n'abaturage b'Isamariya bose bazabimenya abo nibo bavugana ubwibone no kwinangira imitima bati amatafari yaraguye ariko tuzubakisha amabuye abaje imivumu yaratemwe ariko mu cyimbo cyayo tuzakoresha imyerezi kamusobanura ko gatoya tunasenga dusoza muri make umutwe watubwiyeho amagambo uvuga ngo Imana ihana abantu bayo banga kuyumvira ikomeza kubahana ni ukuvuga ngo twebwe uko turi ahangaha burya Imana ntabwo iza ngo izahane nyashya ntacyo yamubwiye uribuka ibya Yona uribuka ibya Yona uburyo urufi rwamumize yanze kumvira Uwiteka Imana aho yamutumye none rwamumira kubera bwa buntu bw'Imana n'imbaraga Imana ifite urufi rukamutwara rukamuruka muri icyo gihugu none Imana yamutumyemo yaramubyemera sibyo Yobu nawe akora iyo bwabaga bamuserereza ku Mana bakora buri kintu cyose kugira ngo areke Imana ariko yanze kureka Imana
kuko yabonye byose byose ari iki arubusa bamurutisha ibintu bamuhamagorofa bamuhe ibiki byose baramwereka bati biki n'ibiki aravuga ati ah byose ngomba kubitanga kuri iki iki imana yati icyo gihe rero imana iyo wanze kuyumvira nikikora ijambo rya twemwe ni witondera amategeko yanjye ukitondera ibyo mutegeka byose ukitondera buri kimwe cyose mutegeka uzara bugandwe mu ijuru nutayitondera rero nayo pay attention nutayitondera nabyo nibyo nyine imana igomba kuguhana barabisobanura mirongo itatu nsomye Uwiteka yatumye ubutumwa kuri Yakobo bugera kuri Isirayeli Abefurayimu n'abaturage b'i Samariya bose bazabimenya abo nibo bavugana ubwibone yamutumye yatumye Yakobo yahaye ubutumwa Yakobo abugeze kuri Isirayeli n'Abefurayimu n'abaturage b'i Samariya bose babimenye kuko abo ngabo nibo bagira ubwibone niba bakeneye ayo magorofa niba bagira gute na gute ariko ibyo byose ni ubusa imbere y'Imana reka ibyo byose ukurikire nyagasani amen burya nibyo byose turabyemerewe niko umurongo tubwira ariko siko byose dufitiye akamaro niyo waba utunze dufituza abantu batunze ntabwo wareka gukora ngo nuko ugiye gukurikira nyagasani ngo ubure kugira kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo imirimo werekeje hamaguko niyo nzayihera Imana izayiheramo iki umugisha urumva rero niba wenda utunze uratunze urakora kuko urakora ariko ibuka iki Imana yagutumye ugisohoze cyane ibuka iki Imana yagutumye ugisohoze n'Imana yagutumye kuri pastor ngwino usohoze uwo muganda niba Imana yagutumye kuri mama pastor genda usohoze uwo muganda n'Imana yagutumye kuri runaka genda usohoze uwo muganda kuko Imana yagutumye nubyanga zazinyango Uwiteka Imana igira neza turagushimye turaguhimbaje kubw'ubuntu utangaje watugiriye kubwo amahoro akomeye atangaje waduhaye aka kanya tukaba tukiri mu buntu bwawe turagushimye turaguhimbaje ibyo byose ubishimye nyagasani rero aka kanya dushuje ikiganiro ndagisengeye kugira ngo wahagure intekerezo z'abagikurikira wahagure intekerezo z'abagikora uyu munyamakuru umuhereze umugisha kandi umwagure mu byo akora iki kinyamakuru ucyagure mu byo gikora mu butumwa bwiza kigeza ku bantu Imana nyagasani gihereze umugisha kandi data ubishimirwe data rero kugusaba si ukuguhata dore turatandukanye ariko ugendanira natwe ariko ntidutandukanye ku mutima turacyari kumwe dutandukanye kubw'amaso kubw'umubiri ariko ejo tuzaba turi kumwe no ku mutima turaba turi kumwe dusengeraniranana nyagasani rero tuzubane natwe twagumire byose mu izina rya Yesu amen so urakoze cyane ibindi birenze kuri ibi tuzabiganira tuzabiganira cyane ariko nibutse abantu ndabizi ko mwamabariye ariko ndabashimiye cyane kuba mwaduteze amatwi mbibutsa ko abashaka kugira byimbitse basobanukirwa cyangwa se bamenya byimbitse nge nta telefone mfite ngira ngo urabizi ndabizi cyane telefone ihari ni ya madamu ni nayo ngira ngo iba kuri WhatsApp ni 0794 87 2256. Icyo gihe ugeneye na yakuma ntatwaye yakuma hanyuma yamara kukuma tukaganira tukibukiranya amajambo y'Imana burya ntago rega burya umuntu ahamagara undi ngo nuko hari icyo agiye kumufasha oya n'uguha n'uburya unamamagaye kwambwira ati Sadunda reka bari ko mvuga kuko niryo bamenyereye tisadunda ndashaka ko dusengana nyagasani dusengana Imana yes you are welcome ndabyishimira bucya kabiri buryo uwo munsi bucya kabiri kuko ijambo ry'Imana bwa umunatungwa n'umutsima gusa ahubwo atungwa n'ijambo ry'Imana buryo ijambo ry'Imana ritunga umuntu akamara iminsi Imana ibaha umugisha rero nuko nguko bimeze turagushimiye cyane dushimira n'abantu bose bari badukurikiranye tubasaba gukomeza gusengera umuvandimwe kugira ngo akomere mu kwizera Imana ibane namwe tubibutsa neza ko abantu baba bakeneye ahantu heza bagurira cyangwa se bagurishiriza ibyabo ahandi ni kujya kuri Google ukandikamo www.tuhahirane.com website nziza ushobora kuguraho cyangwa se ukaba wagurishirizaho ibyo wifuza byose ku bantu rero bikundira umungara bakunda kuryoshya
nababwira neza ko tutabibagiye muri ibi bihe bya Noheli na Bonane. Hari website nziza ushobora kureberaho agasobanuye kameze neza cyangwa se agafilme kameze neza. Jya kuri Google n'ubundi wandikemo www.akadomo.online wirebere filme zimeze neza. So turagushimiye cyane rero, Imana ikumpere umugisha ahantu uri hose, ukomeze kubana natwe muri byose. Amen. Ariko reka nabizi bashoje, ariko reka mbabwire akantu gatoya. Hari indirimbo nari ndi kuvuga, ndi guteganya ko wenda Imana ibigenje neza yasohoka ku itariki 5/12. Ukaba ukoze audio na video byose, byose video kabisa bakayibona ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12. Mbasaba ko nahandi yasohoye nahanga rwose twabaye rugari ni ya mbere niwe wayicishije rwose kazi kayinyusaho nta kibazo. Imana ibahereze umugisha bazayikurikira hano, nahandi nabona nayinyuza pe ni hano. Imana ibahereze umugisha kandi muri byose bazajye badufasha banayisharinge igere kure cyane. Sawa, turagushimiye, dushimira nawe wari udukurikiranye. Imana ikumpere umugisha cyane.